Ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwo bwa mbere uje kuri channel tubagezaho video zuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke mbanje kubiseguraho maze iminsi ntameze neza niyo mpamvu nta kunze kugaragara kuri channel muri iminsi ariko nkaba meze neza muri iminsi video z'amashusho nazo ndimo ndazitegura ndimo ndazeditinga kuri ubu rero ndagira ngo tuganire kuko harashize iminsi myinshi cyane ndumva hafi ibyumweru bibiri ntagaragara kuri channel so uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nganirize abasore benshi bahora banyandikira bambyira bati twebwe kuki dutereta ibintu nibigende uko tubyifuza uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze iyindi sura uburyo ushobora guhindura uburyo utereta kugira ngo wegukane umukobwa ukunda kandi wifuza kubana nawe ndaguhereza rero ibintu bitanu gusa bishobora kugufasha mu byukuri guhita uwegukana uwo mukobwa bitewe n'uburyo wahinduye dore ikintu cy'ambere rero ugomba gukora ahangaha iyo wegereye umukobwa burya ntago biba byoroshye akenshi bishobora kuza kuko ufite amaranga mutima kuko amubonye ari mwiza ariko kumwegera banza wibaze kuri ku buzima bwawe cyangwa se witekerezeho nawe ese waba ufite intego ki mu buzima bwawe iki ni ikintu nakugira yuko buri mukobwa wese abanza kwitegereza mu gihe ashaka kugira ngo mumenyane nawe bitari ubucuti busanzwe ahubwo ari rwa rwego ubuvuga uti ngiye gukundana n'uyu muntu akenshi abantu bakunda kuvuga bati abakobwa na bamaterialiste cyangwa se baba bareba ibintu cyangwa se you know amafaranga ariko mu byukuri si cyo ngicyo baba bibandaho cyane iyo ufite intego y'ubuzima bwawe ufite gahunda ufite purpose ufite goals ufite ibintu ibyo ari byo byose ushobora kuba kureba mu minsi iri imbere cyangwa se ukora buri munsi kugira ngo birusheho gutuma ubuzima bwawe bwite bubaho neza ni kimwe mu bintu nakubwira yuko umukobwa yitegereza ntago azaza aguha urukundo abona yuko uri umuntu urugero udakora ikintu na kimwe udafite ikintu kigushimisha mu buzima bwawe urugero urasohoka se cyangwa se ufite inshuti mukorana ibintu bitandukanye ufite se ikintu kikunezeza mu buzima urugero ufite ibitabo ushobora kubusoma bikakunezeza urugero ushobora kubukunda kuvoyaja ibintu byinshi mbese iyo aje nibyo yitegereza kuko abavuga ati uyu muntu ngiye kushyira mu buzima bwanjye ejo cyangwa se ejo bundi nange bizaba bimeze gute ese namwegera kugira ngo dukomezanye urugo rugendo ntazaza agusanga mu ntebe wicaye 24/7 cyangwa se aze asange nta kazi ufite asange muri make ya utiteguye mu byukuri mu buzima bwawe bwite so iyo yabonye rero yuko ufite intego hari ikintu kigushishikaza buri gitondo ubyo gukora hari gahunda ufite mu buzima bwawe bwite icyo nicyo kimuha imbaraga zo gutuma akwegera so rero niba wari ufite ikibazo cyo kubona yuko abakobwa kenshi baguhunga cyangwa se batafatisha cyane hamwe nawe nakukanuga shobora kuba kariho ariko ukozeho ukamenya uti nkeneye gukora iki n'iki n'iki kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nuzaza mu buzima bwanjye azasange koko hari ibyo mba mpugiyemo kandi bifitiye ubuzima bwanjye akamaro nawe nashobora kuza mu buzima bwanjye ibi bintu ejo cyangwa ejo bundi bishobora kudufasha twembi ikintu cya kabiri kizagufasha ahangaha iyo uri gukundana n'umukobwa cyangwa se mumaranye iminsi ibiri mumaranye icyumweru mumaranye ukwezi gerageza uvuge ikikugenza ntubigumane muri wowe kuko uri gutinya so ibi bizagufasha ku savinga umwanya wawe umwanya ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bwawe iyo utakajeho n'akantu gatoya usanga hari ibintu byinshi muri makeya uhombye ni byiza rero niba winjiye mu mubano ubona yuko bimurimo ndetse nawe wumva yuko biri kuza uri kumva yuko ushaka kugira ngo urukundo rwanyu rwegere imbere gerageza uvuge icyo ushaka muri uwo mubano iki ni ikintu kizakorohereza
aho kugira ngo ugume mu makoni, aho kugira ngo wumve yuko ubuzima, you know, buzaza hari ari uzabivuga, no, vuga icyo ushaka. Ndi hano muri uru rukundo, ntago nshaka ubucuti busanzwe, nakubonye, nakwishimiye, ndumva mu by'ukuri twava kuri iyi step tujya ku yindi. Ibi rero azabimenya mu mutwe we yuko ntago uri kudatinga byo kuba mushaka kugira ngo mube aba friends cyangwa se mube inshuti zisanzwe hari aho ushaka kugira ngo ugere iki ni ikintu ubona yuko uzaba winjije mu rukundo urahindura uburyo bwose kugira ngo urebe yuko imiteretere yawe hariho haraho ishobora kugeza kandi hazima so ibuka kuvuga icyo ushaka ubitindane umutima wawe Ikintu cya gatatu ahangara ahangana n'ubwoba ugira guys ndabyumva cyane iyo wegeye umukobwa hari ikintu wumva gihindutse mu mutima wawe and please iyo umukunze ariko iki nicyo nshaka kugira ngo uhindure kano kanya kugira ngo kwa gutereta kwawe tukuvane kuri ubu buryo tukujyane kubundi ivanemo ikintu cy'ubwoba gira icyo kintu cyo kwizera wumve yuko mu byukuri utari kuganiriza ikintu giteye ubwoba aho uri kuganiriza umuntu nkawe ibi ni bimwe mu bintu nakubwira yuko bizafasha uwo mukobwa kubona yuko ufite ikintu cya confidence muri wowe hari abasore bakuzi ruhande muri kuganira mu byukuri ukabona icyo yagitangiye kumanuka mu maso sinzi niba ari ubwoba bwo kumva yuko atari capable yuko ya datinga uwo mukobwa cyangwa se ari ubwoba bwo kumva yuko mu byukuri ari bwo bwa mbere avuze ijambo ndagukunda ariko mu bintu bituma umukobwa guhunga mu bintu bituma umukobwa mu byukuri acika intege akukanya n'igihe abona yuko ufite ikintu cy'ubwoba bwa bwoba bwo kubona ntago umureba mu maso ntago muhuza amaso urabona uri kuvuga mbese usa nkaho utari aho ngaho ariko umukobwa iyo uri kumutereta murebe mu maso neza muganirize neza mbese murebana kana ko mu maso icyo ni kimwe kizamwereka ko ntabwo ufite ikindi urimo uravuga ibintu bikuvuyemo ntabwoba uwo muntu si gisimba ni umuntu nkawe urumva kandi iyo bintu bitanagenze neza ubuzima burakomeza reka gutinya ikikurimo cyose gisohore bimubyire kuko kugumya ubistoka ni nabyo bintu bigenda bisa nkaho bigutera ubwoba umunsi kuwundi so ubi vuze rero ni kimwe mu bintu nabyo bishobora kugufasha gutuma utinyuka you know n'uwo mukobwa akabikubonamo yuko ufite confidence iri ku rwego rwo hejuru Ikintu cya kane ahanga irinde kuba wabaza buri kintu cyose kugira ngo ubone approval cyangwa se kugira ngo akikwemerere iyo uri gutereta umukobwa ntabwo ari byiza yuko umuhereza iyo power yuko buri kintu cyose ugomba gukora abanza kukiapprove cyangwa se akakikwemerera kugira ngo gikorwe nk'umuntu w'umugabo nk'umuntu ufite you know power ya kigabo Si byiza yuko uhora usaba uruhushya ye gusohoka ninduranyemerera yuko twasohokera twakora ibingibi ibintu byose ukabona yuko usa nkaho ubanza gusaba uruhusa uwo muntu ni byiza yuko muganira koko mukagisha inama ariko si ikintu gishobora kuba cyagarukaho iteka buri munsi ongiye kwikatisha imisatsi urahamagaye urabivuze usabye nk'urwo ruhusa o tugomba gusohokera kwa kanaka uyu munsi urahamagaye kugira ngo banze urebe yuko abanza kwemera icyo kintu what if uhindura iyo mitekerereze ahubwo ugategura nk'ibyo bintu ukamubwira uti uyu munsi turagenda aha hantu runaka ukabimubwira uko nguko ni kimwe mu bintu bizatuma uwo mukobwa mu byukuri anakwemera kuko yabonye yuko afashe ingamba zawe kandi nawe agomba kuza akazikurikiza icyo rero ni ikintu nacyo nakubwira yuko mu gutereta ni ikintu ugomba kwirinda yuko ibintu byose ni yego ni yego ni yego kuko yabivuze kuko uwo muntu mushaka cyane ahubwo gerageza mu byukuri ukora iki use nkaho nawe ufashe iyo power yo kumva yuko hari ibitekerezo cyangwa se hari ibyo ushobora kuvuga muri urwo rukundo nawe ukabona yuko byemewe kandi bigahabwa agaciro icyo rero nacyo ni ikintu nakubwira yuko abakobwa bareba cyane iyo barimo baraganiriza abasore bareba yuko
ese uyu muntu ari easy cyangwa se uyu muntu ibyo mvuze byose agomba kubikora. So, icyo rero ni ikintu ugomba guhindura niba ushaka kugira ngo umwegukane. Ikintu cya nyuma aha ngaha ari cyo ngiye gusorezaho. Mu miganirire yawe toujours irinde kuvuga wihuta cyane. So mu gihe rero uri kuganiriza umukobwa ushaka kugira ngo uterete nibura sa nkaho ufasha umwanya icyo ushaka kuvuga ubanze ugitekerezeho. Hari iyo wumva yuko ushaka kuba cool cyangwa se ushaka kugira ngo you know abone yuko ibintu bimeze neza ukajyaho ngaho ukavuga amagambo menshi cyane ugasanga donc wagiye orsige. So ni byiza yuko rero mu miganirire yawe haza kugaragaramo ubwitonzi gutekereza mbere yuko uvuga ikintu. Iki rero ni ikintu nacyo kizagufasha gutuma uwegukana uwo mukobwa. Kuko aha ngaha ndabyumva kabisa ubwo baba ari bwinshi cyane ukumva yuko mu biganiro ushobora kuzana kenshi biragusova mu gutuma uvuga menshi ahari kugira ngo uwo mukobwa atabona yuko ufite ikintu cy'ubwoba. Kuko iyo ni sinye simusiga igaragaza yuko ufite ubwoba iyo urimo uratangira kuganiriza umukobwa. Nibyo bintu rero bitanu narimba afitiye uyu munsi byatuma uhindura uburyo utereta umukobwa kandi ugahita umwegukana bitakugoye cyane. Waba se ufite nawe ibindi bintu ushobora kuba ubona byakorwa kugira ngo uwegukane uwo muntu urimo urashaka gutereta, ni iyihe myifatire n'ubuhe buryo ushobora kubona wakoresha nawe kugira ngo umwegukane? Aho hasi rero muri comment ubinganirize ubimbyire kandi nizere yuko hari benshi iyi video irafasha kuko ni benshi bahora babimbyira bati dukore iki ko tubona yuko gutereta kwacu kutari kutugeza ahantu twumva twifuza. Murakoze cyane rero kuba mufashe umwanya wo kureba iyi video, nizere yuko ibafashije. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.